Uzi amagambo ejo yavuze? Ariko se profe, umuntu asaba miliyoni 40, njye yarabimbwiye, njye yarabanje nasanze yifashe gutya hanze mvuye mu nzu, ndibaza se mwana wa mama abaye iki, ko iyi nzu se ntarayishyura turimo, arapfishije se, akaba atari kubimbwira, akagumwa yimyoza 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 yimyoza, ati: "Tesha, mfite ibibazo." Nyamara ndambwira: "Ariko se inshuti yanjye, ufite ibihe bibazo?" Ati: "Mfite ikibazo cya miliyoni 80, 100 gutyo, bishobotse 100 nkazibona." Haciyemo iminota 2, ariko numva arimo araburana igi rya desi. Haciyemo indi minota 2, numva gutanga 5 ku muntu wari umaze kumwogosha birimo biragorana. Ndavuga: "Se umuntu yaba ari mu bitekerezo bya miliyoni 100 akiburana igi rya desa?" Njye mutazishaka mweke yangu itasha once again, nkamugira iyihe nama? Murimo urabyumva? Ndamwana ni buriya ni niba ufite ikibazo cya miliyoni 100, miliyoni 80, njyewe Mutesi Sharon yangitesha once again, nk'umwana w'umuntu ntacyo. Niba uri muri ibyo bitekerezo by'amamiliyoni 100, miliyoni 80, ukirwanira amagi ya 200 mu rugo iwawe, ugishaka 5 bikiri ikibazo, buriya ibyo miliyoni 80 bireke. Ati: "Tesha," ati, "Imana yanjye," bimwe wumvaga avuga ngo njye nzagera aha, ati: "Nzayabona." Ni njye ntabwo nkwifuriza inabi, uzayabone. Tesha niwe muntu nca intege, profe niwe muntu nca intege. Akaza akanyereka inzu, wenda ni urugero, inzu wa mugani wa Nzovu, ati Amavubi azatwara igikombe cy'isi, naravuye ku isi muri za, ati n'abuzukuru banjye bazakira. Ako Tesha ntabwo Ndakwizera, ariko profe ndamuburivinga pe. Ariko se umuntu arimo araburana igi rya desa mu rugo, arimo Tugende gahoro gahoro, sibyo? Cyangwa akaza akanyereka nk'uruzi rugiye rurimo amatara, amamodoka y'amaVolkswagen, ageze ibibazo zadutwaye ni Volkswagen. No, ibintu biri simple. Nimba ahantu ubutaka bucihinduka ku isi, u Rwanda rurimo. Kw'Imana, ariko shana nabwo burundu umunota ku wundi. Mbasubije. Wowe ubutaka waguze miliyoni mirongo ingahe na barimo barakongezamo 20 na ubutaka buri guhenduka hehe? Ubutaka. Nanjye ubutaka naguze nka miliyoni 4, ubu ngubu ngiye kubugurisha ntiyaburamo nka 15, nabuguze kera. Voilà. Tureba none se niba ufata miliyoni 20 ugashyiraho ikibanza, ugatangira kubaka gahoro gahoro, imyaka zawe 5 cyangwa 6, ntabwo watunga ikintu cya miliyoni 300. Uyu se ibyo rero ngo kubera yuko ngo mu rugo nitogoshereje igi, ngo akaza akarirya, ngo Umuntu ufite nkabura. ibitekerezo bya miliyoni 100 aburana igi, akaburana inkoko y'ibitatu. None se ahubwo turi mu rugo, turi muri business. Ngo njyewe ko nsize ntogosheje amagi atatu, ngo rimwe rigiye he? Ubwo se uri muri miliyoni 100, ubwo se ibyo bintu? Useka nk'amakire. Mva umukire sha, mva umukire. Umukire nuko aseka. Ongera useke, boss wanjye. Arasetse boss. Uzajya utambuka mvuge ni Joshua, uri umukire, tambuka. Umva, nimba ari ikintu Nihagira umuntu uguserereza uzampamagare. Nimba ari ikintu nahazi, nibyo ngibyo uri kumbwira. Hari abantu benshi n'aya amafaranga bajya bangubitiraho amabeze, amagambo, barangije kuyasindira n'izina ryanje Oya. Bakaryibagirwa. Humura, njye sinsinda. Ukumva? Humura, njye Iyo sinsinda. ugiye gusenga biba birangiye. Uhita utanga nk'ituro. Wowe wakoze ikosa uha amafaranga abasinzi. Oya, ntabwo nahaye abasinzi, oya, no. Ubu rero ninjye muntu wa mbere uri sober. Ngenda naguhemba iminsi iyo yose yo kubaho. Y'impembe nubwo Ya hano. Yanaguha. Ndavuze tuza hano, tuza hano. Turi kuri televiziyo Isibo. Iyo baguha ku kwezi, Wabona ngiye kubona umushahara baba yewe, wakoreye. Nayikwishura buri kwezi. Ntarakoze. Twumvikanye kumvuga gusa, nge nakwishura. Turabyumvikanye. Ugatangira Yishyura. kumvuga, bava nyumve gatoya. Kubera ntabwo sigaye ntanga by'ubuntu. Oya, ntabwo ari Ni igihe byiza. kinini nataze by'ubuntu. Aho ngeze, Joshua, ni gutanga ibyo umuntu yakoreye. Twagiye. Ni naho abantu bari kuvuga ngo Joshua yakenye, ahubwo Joshua yahinduye style. Yamenye ubwenge. Changement de fréquence. Ubwenge yari ubufite, ahubwo ibyo nakoraga nabazaga kwanza Abanyarwanda baze kwanza bamenye ko nyafite, then nindure strategy. Okay, Profete ni umwana mwiza, ni umukire pe. Musa. Ni ingagari. Yamuhe none. Emera ko ibyo uri kuvuga ni iby'uburyarya. Ntabwo ari uburyarya, Emera Prophet. ko ndibwe. Oya, Uri Prophet, hano. ntabwo ari uburyarya. Agende gahoro, Urebye nk'inkweto gahoro. wambaye, urebye nk'inkweto wambaye, ino nkweto nta muntu ndabona uyambaye muri kino gihugu cy'u Rwanda keretse wowe. Ahantu wowe bivuze. Uri kumva? Reka nyishireyo. Yishyire hejuru rwose. Wow. Urebye nk'ipantaro wambaye. Yewe. Itandukanye n'izi nshabure twambaye. Wajya ubibigira Abanyarwanda. Ndi kubibabwira n'ubundi barakurikiye. Urebye nk'ubwanwa bwawe, ubona ko butandukanye n'ubu bwanyu, wajya mu ruzitiro rw'irimbi. Oya, byibura iyo uvuga urwanjye. Cyangwa buriya bwa Petero, uri kumva? Vuga no ku isaha yambaye. Isaha ntabwo nayitindaho kubera ko Abanyarwanda basigaye barasirimutse. Reba rero rukweto ukuntu rumeze. Reka nkuremo. Kuramo izo mbonde wowe, Petero. Ikibazo iki? Urarubona uruhu rw'imbaragasa bagiye baraterateranya. Zikagwira. Zikagwira. Zo mwiki, zo mu Ariko mvura. nyanga, ibyo birahagije, ntabwo he make. Ntabwo bihagije, njye namuvuga umwaka wose.